Mfite amaganya akomeye cyane. None se Asumani ntawe uri aho ngaho? Yaka wagira uti wa mugabo wakora iki? Umbabarire ibanga urimire ushize ingufuri. Uzagira umuntu wese ubwira ko nkiriho nzakwica. Umuntu wese uzajya ukora ibyo uvuga ko batanapfuye. Umbabarire napfuye nyine, bazi ko napfuye. Ese ntago waba uzi, nta makuru y'uheruka? Sinakubeje rwose muri iki cyaro nanjye maze nk'igihe, ariko habe n'iryera sinaramukubitaho ijisho rwose. Kandi urabizi yakashuwa mbwiza ukuri, njyewe ndaguha icyo ushaka pe. Nimba uzi ahantu Gatarina yaba ari wambwira. Nimubwira ngo ampangire ngo mwashimye ngo kurya ntabwo yakwihangana namubwiye ngo ntabaretse. Mbese aya mandazi mumiraguye hano ntabwo ari njye wari kwikora kuko wagenda umuhe akatuzongera. Namubwiye ngo ntabwo byashoboka, nabanze yitonde nzabanze. Wowe wabimuhaye wawe. Kandi inzara ukuntu yari iri kubabaga hano. None umaze kurya yihangane nyine, bibanza bijya no mu nda, ntabwo birajya mu nda. Sawa turasubiye. Sawa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Karibu. Asante. Mwaramutse. Erega niyo mpamvu ntari gusubira mu kazi, nicyo kibazo cyambayeho nicyo kiri gutuma ntasubira mu kazi. Ariko nasize abakozi nta kibazo. Ahora n'iki wa mugabo wese urumva naba ntuje. Nk'ubu ntago nzi ahantu aherereye, ariko nyine ngo ntibubambye ko bakiri mu iperereza bakiri gushakisha, ariko nanjye ubu ngiye kugenda ndebe ahantu namushakishiriza ko ntago nicaye pe. Mwumve ngo nataye umutwe nyine. Yakundeba nta kibazo wagira. Nyine wabanza bambaza ndene ukabona kuza kundeba ko nshaka kujya mu cyaro. Sawa turasubiye. Sawa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Karibu ma. Asante. Mwaramutse. Se mama nakubwira ngo naramutse gute? Na n'ubu se? Na n'ubu nta makuru. Navuganye n'abo muri RIB barambwira nyine ngo babirimo, polisi nayo ni uko. Ariko rero njyewe natekereje ni wafata umuhanda nkagenda nkajya mu cyaro. Mu cyaro? Ubu se uramutse uguyeyo koko ibi bintu uri kubona bihora ari rwaserera muri uru rugo, ubu koko urabona utabashyize ubuzima bwawe mu kaga? Yahura none se mama urumva nakomeza nicaye kweri ntatuje ntazi umugore wanjye ahantu ari. Ntagenda nka perezida. None se umuntu mukuru wagiye ntanakumenye, se umuntu utanaguhamagara ngo akubwire kuri telefone ubona zaraje koko, ubu urambwira ngo urabona birimo amahoro? Watanze amatangazo. Wenda ashobora kuba yarahuye n'ikibazo cyangwa se yarashimuswe. Erega sinakubwiye ibibazo biri muri uru rugo. Abantu baza biyitirira umwana wanjye, abandi baza ntazi bagatwara bashiki banjye. None abo bamushimuta nawe bagushimutira iyo ngiyo. Nkagenda none se oya mama ntago nakwicara ntuje pe, ntago ntuje rwose. Dore no mu kazi batangiye kumpamagara ngo barambuze n'iki, kandi narasize y'abakozi, ubu nabyo nzasanga byarapfuye. Sumva nagiye gusara wese. Ni ibibazo pe. Abana se bari he? Ari iyo ngiyo mu gikari. Ubuse bo bafite amahoro? Ntabwo batuje none ko ari abana. Nanjye sinkiryama ngo sinzire, reka mbarebeho ndebe uko bameze. Niko. Nanjye singisinzira none. Salama. Salama. Ni fresh. Man, ngufiteho misiyo wallahi. Nta mahoro ariko. Ari kuguhiga bya hatari. Yakuntumye. Ahiga njyewe se? Ari kumpigira iki? Kandi cyakora wumve nyine ndi kukubwira ibintu by'ukuri Imana yarambwiye ati njye aho nzakubona. Nawe ubwiye ni njye ahantu hose nzagwiga nkubona. Ngo waramwibye man. Burya uri umuntu mujura. Njye niba ikiriya gikecuru nkibanje wese. Se man, ubona ngira ukubwira izo njuga. Ese ni inde man? Si wowe nyiri hene se? None se wenda ndeba physically sibyo? Urabona ndi umuntu wo kwibura mukecuru man. Nakubona ariko man umuntu nje niba kuntumyeho urumva? Ase umuntu w'umukecuru ashaka kubeshya man. Ashaka ko na kiriya gikecuru cyashatse ko nyiremera. Kibona ntago byakunda kuko hari umutipe gifite bita Sumani twakoranaga. Noneho kiza kugira n'inzika ngo cyaramubuze ngo yabuze irengero gishaka kugira ngo wenda ngo mbiziho kingirira inzika. Ibyo bigambo rero kigenda kibakubita ni ukubesha man. Ahubwo rero reka nkubwire sibyo? Niba mujya mukunda kubonana umubwire ngo weho ubwo buntu bw'ubugambo uri kugenda uhisakaritse uramutipa zaguhemukira bya danje ugabanya amagambo. Ngiye nshobora kumushyira ahantu habi cyane. Ko nabonye bameze nabi man. Weho rero umubwire ngo uramutipa umuveho urayaguhemukira weho ubwo buntu bw'ubugambo uri kugenda wivugisha ibyo urimo ntabwo ubizi. Niba yaragukinishije iyo misiyo noneho nanjye ngukinishije iyo ngiyo mumbwirire gutyo. Ubwira ati we gabanya ubugambo. Siki. Si ubu uri kwirya kuri indi. Serati y'umuhanagurira inkweto ko nawe wari wahanaguye ibyawe. Naba barasubire mu cyaro. Akora njye na hehe nasezeye bivunanye. Umukozi rwano rwagiye. Tuzatubyuka dukoropa twoza ibyombo hano hari umukozi uhari. Tukogereze n'inkweto. Ntabwo mama ntabwo nakoze inkweto. Zireka ujye wambara ibirenge. Oya nasura. Nawe ushaka ikindi nkore. Umaze guteta agateto kamaze kukugeraho. Kutananirwaga wirirwa uvoma ariko. Ntabwo umenyereye koza inkweto z'abantu. Nanjye ntabwo nzoza. Ako koza inkweto nziza byamujabutse. Ese ni nziza, ariko sizo nambaraga mbe free. Mbese zitari n'izatobotse munsi y'ikeshe. Toka kure. Ndumva mbari mu ngeri munsi. Ari njye nkure ubwo ntabwo narutana muri wese. Dati. Abe. Mama. Mama. Mama bimeze bite? Ndabona namwe imbeho y'abageze. Mbe imeze nabi. Ari bite? Asa kuba wimesera se kudashuza mama. Ah mana ntukamuteteshe. Ntagiye mumesera mu musaza wanyu. Tugakora ingera. Mujya muhereza umwishywa wanyu. Ntabwo namumesera. Mama ubu nta mukozi dufite umuntu yajya namumesera. Osha mujye mubitesha. Ari yabujije sayi. Reka ni babashangaza afite. Azajya akikorera. Na n'ubu Gatarina ngo ntagakubite. Amatwaruwe nawe. Reba igihe cyose gishize natwe twarategereje turaheba. Tuzi ibye. Ntabyo muzi. Nose kuri kwivugisha gutya ntabwo twagiye no twagiye kumushaka ma. Turacyashakisha. Twagiye mu cyaro. Kumuhiga. Ngo kwa niba ari ngo kwa Sumani. Na icyaro cyose hari hose ni wabo. Nuko tutagiye nyine kwa mama we ahantu hose twagiye. Kwa Gatarina nyine ntabwo twageze kwa mama ariko twarahize uko dushoboye. Na ari. Bana bandi na uyu mugore agiye kuzabatagangaza n'ukuri. Mama Gatarina turamukumbuye. Papa wiriwe. Mwiriwe. Amakuru yanyuze. Ni meza. Umeze ute se wowe? Ntabwo ari meza. Uhera iki se none? Eka nicariye gutya mu rugo urabona. Ni bya bibazo nyine. Ahubwo si byo nagutumye meze bite? Ahubwo nibyo byari binzanye. Cya gisambo cyane narakibonye. None gukesha. Warakibonye? Narakibonye. Eka sha. Ariko ukuntu kimeze. Kiraguhitana. Cyemetana ariko kifite iki? Cyaguze imbunda. Cyantumye. Nyine cyaguze imbunda. Sona misiyo yari wampaye. Nari guhaye nyine niyo mpamvu ugomba kuza ukambwira ko wayikoze. Ngo iki? Ntanjye ukuntu akirebaga ko nabonaga cyenda kunyicara cyangwa ngo wowe. Urumva? Ngewe iki? Kiraguhitana. Ekwe none nagutumye ngo uze ngurabeshya ngurabeshya ngo wowe ntabwo ngo cyarakwibye. We yaragutumye ngo uze mpabye, nagutumye none uje mpabye. Nyine ndagutumikiye ngewe nkuko wantumye nanjye. Usubona? Nakibonye nkikibona nanjye ubwanjye ndanirwa kukibwira n'ibyo wantumye ahubwo kiranjabuka. Nta madorari yanjye abagitigisa mwana kiure ngo cyangira guteze. Kizaguhitana ariko niko cyangwa. Kumitana ku mutwe cyangwa ku maguru. Nzaba ndeba nyine. Akubwiye kumitana nanjye ndi tayari rero. Reka biriya ni kofi yanjye. Ngo wirirwa umusebya ahantu hose. Umva musani, iriya ni kofi yanjye wakiniwe niba imutigisa. Nta kintu yankoraho. Ubwo rero nyine ngewe nicyo cyari kinzanye. Misiyo wari wampaye irananiye. Ahubwo kirahanumye ngo ubwo guhembwa nyine nta guhembwa niba naguhaye akazi kakakunanira. Niba warantumye kuri uriya muntu ngenda. Nzi nagutumye wano nguha akazi ngo ugakore. Hano ibyo mbwiye akazambya. Ibyo mbwiye. Byambwiye ngewe mva nkubwire nta kintu cyo kuvuga ngo arakubwiye ngo umufitiye ubwo biriya byose ni amadolari yanjye akoresha urumva sinicana ku muryango wanjye ntabwo ikofi yanjye azayirya ngo ayimare ariko nayamara wazagaruka turi kumwe yatangiye kuguhiga ahubwo amega ikisa aho yanyibye arahayo ko we ngo utume ugaruke umpabya ahubwo reka nkubwire buriya iriya ni amadolari yanjye ariko ari kuryamo ananywamo yashakamo na zirandaye we nayamara hazagaruka urumva ahubwo ara niba nuko yagutumye cabayenga ugende muyasangire nyega nyega imbere cyane mwana mujye mumvira ku muryango simbuka zose zaramboneye none muzayamara bigenze bitesha nawe ndabona ariyo washakaga Jesus Nego kwese we naguze amakuru ya reka na nyabwirwe n'iki nyabwirwe n'iki mwana ko mukunda guhisha amabanga buriya nta kintu muri kuduhisha ngo mutubwire ndawabeka mama nta kintu yaba azi ngo natubwire rega dore ko ngenda rwose sinkiva mu rugo dore amaguru yarabyimbye umukonje burenda kuzanyica mbese kada nawe yameza atahana basi yazisubiraho akaduhamagara ntiwamenye by'abagore reka abagore bagira menshi nuko nyine aha reka nceceke mutagira ngo ndikubateranya nta kibazo twibwiye na Gatarina wanyu oya ariko buriya muzaba mubimenye numvaga we na Saidi haba hari ikintu mubiziho mukatubwira reka ibyo ko ngenda twirirwa dushaka ahubwo se nari ngiye gushaka ntuza mitiwere zanyu ndavuga ngo reka nce aha ngaha mbasuhuze numve ko hari n'agahenge n'agakuru k'uwo Gatarina mu rubuga kuri urugo rusigaye rwirwa rukonje wajyana n'umuntu ubamo Gatarina ndamukumbuye rega mama tuba twakoze akazi kenshi kare naje mbayungururira ifu yanyu mwayibonye se yari irimo ibinyenzi manga nawe baje kuva mu ishuri ukaza ngo ukajya gukora ibyo bintu rwose inzara igiye kuzabica simbizi rero mwana wanjye mukomeze mwihangane reka ndebe Saidi nawe kurya byamunaniye rega hano hari ibibazo n'ubwo uri kubona tuba twiturije ntabwo byoroshye ariko muhumure biraza koroha uragiye nose maka kanya uragiye ndagiye none se wagize ngo natinda ko ngiye hano haruguru ku kagari nkareba ko mituweli zanyu zasohotse bakuragaruka ubwo naribura tubwira tugusezere ndababwira ariko dore mujye mukora n'amasuku aha ngaha ntako tuba twahagize iyi nzu nini umukobwa yigira iwabo mujye mukora amasuku ntabwo abantu badashima mbese mama rega mama bagomba gukoropa iki kizu none se ubwo tuzabaho tudakora aba yakubangamiye iki arurana ukuntu mama yabaye umwana mwiza mama w'umukecuru kuri ushaje n'umugongo aba yirwariye yanga mama umwana ubyana se utari umwana batagutoje gukora ako kazi kandi usigaye umenyera Wari umeze ute se? Yashameze neza. Shira utagira wenda nagusuzuguye kangire gutya. Ahantu wari uhazi? Nyiriwe neza. Baromani tubakirize iki se? Ufite akaki se? Utwo ufite twose turakonje? Dufite byeri, fanta, amaji. Wampaye mitsingi nini se? Mitsingi nini? Wowe? Shiri uranywa iki? Fanta. Uranywa? Fanta yihe? Kuki unyweye fanta? Fanta ya sitoro. Okay, ntacyo muzanira iyo ngiyo. Akushereza kuri umukiri. Rushyashya. Unywa mitsingi nini. Njye nywa mitsingi nini kugira menye imibare mbara bigende byuzuye. Kuko kuri mitsingi harengaho uduceri duke cyane, menye ukuntu ndabibara. Se bwa buyoga bwa magana ubwo byo wabivamo. Uri umukire. Wari umeze ute se? Nari meze neza. Wowe rero icaro ry'amafaranga. Amafaranga n'ayawe warayatsindiye icaro yariye. Nukuri. Kabisa. Ni wowe musore uza untsindiye rwose. Umusore utsindiye. Umeze bite? Muryoherwe. Urakoze cyane. Sheri. Tunywemo sha. Ka kagabo kanjye kazasurura. Ese kari akagabo sinabikubwiraga wowe? Ubundi uriya nta mugabo. Nta mugabo nzanamuta ariko burya nzanamwirukana. Si ubundi mwari mwahujwe n'iki buri? Uzi ko atari yanasohokana n'umunsi n'umwe. Ikibazo rero uzabirebe neza, ikibazo ntabwo ari we. Ni ubushobozi, nta bushobozi bwo gusohokana afite. Ayo ugomba no kunyegera ya nibyo. Tunegerane. Andi makuru se? Ni ukuri makuru ni yawe. Twari abasore bafite amafaranga kandi burya ni ukuri si ukukubeshya. Ase buriya uzi ko sigaye nkurota. Ukandota? Uryamye? Umva sigaye nkurota. Koko mwumva ni wowe mugabo wenyine kuri iyi si ya rurema uhagaze. Oya ariko biranumvikana. Mwumva ni wowe mugabo uhagaze. Gutandosura aho kugarama akararasura mu mashuka. Umuntu utagura icupa ngo azane ibirayi urye wumva urahaze. Ubwira umugore ngo yihigirira. Mbese umuntu wese uzambara ipantaro tuzamwita umugabo. Ko umugabo si ukwambara ipantaro. Umugabo ni ibikorwa. Mbese ahantu wari uhazi se? N'abagore ipantaro turasambara. None. Ubwo wenda uriya twamushyira nko muri bwa bukobwa bw'ubukumi nirwo rugero twamushyira hariya nta mugabo urimo. Iyi fanta iraryoshye ka. Si uyumvishe? Iyi fanta iraryoshye. Buriya se cyagiye mbikubwira buriya wagize 10 ngo ndi kukubeshya. None se nta n'akantu ko gutamirisha aka kantu. Akantu ko gutamira. Umva we. Wowe upima. Umva nkurabure se. Noneho ufite akaburusheti cyane akabenzi. Ntago bari botsa mucoma wacu yaratarotsa. Ntago arotsa. Ntaribi nibiza gutungana uguhita uzumbwire nkubwira agakomando dukorera sibyo? Sawa sawa. Sheri biraza gukunda baraza kubikora bigira iki. Ni wowe? Njyewe yakambu muri iki gitondo kikutugana. Nari cyane wanyu mwana ngiye nimereye nabi njye kwishakira amafaranga hano kuko papa wawe yanyemereye amafaranga atubutse sha ngo nzamwereke aho Gatarina ari sha. Ceceka ibyo tuzajya kubivuga imbere y'umuntu. Ubwo ngiye simbivuge iso yaranyemereye amafaranga yo kurya sha. Ceceka sinkubwiriye ntabwo nshaka ko ibintu bijya kuvuga bya Gatarina sibyo? Kuko muri iki gitondo rugiye mu rugo gukora ntuzagaruke mu rugo sibyo? Ngenda shonje nifitiye n'inyota ngiye nkeneye amafaranga yo kurya. Ubwo se ngewe iso yarambwiye ati nimwereke Gatarina azampa amafaranga ku buryo amafaranga ahindurira ubuzima nanjye nkabaho neza nk'abandi sha. Ushaka ko Gatarina apfa? Azicwa n'iki? Ndabizi Gatarina yakunze afite ikintu kimwirukanka hari umuntu wari umuri mugenzi wawe ndabizi ngo nabintu kandi mbona arimo aramuhiga n'ubwo ashaka kumwica. Ceceka n'ubibwira papa arabibwira ngo nabajye kumwica. Wembe baratujya amafaranga si ikibazo ngenda nanjye nayaguha sibyo? Njyewe ndabibwira papa wawe gusa anyera amafaranga nanjye ngende mbeho neza sha. Nanjye nayaguha sibyo? Numva mubwira ndabona ngiye tugende tumenye Gatarina ari n'ikintu cyatumye ujya kwihisha sibyo ubundi tubone kuvuga ukuri. Ubundi ngende nta kintu napanga nawe buriya wowe amafaranga so yama wowe wayabona wewe njyewe ntabwo njya mvuganira n'umuntu gusa. Ubwo nkawe napanga iki nawe ko papa wari ufite amafaranga ko amafaranga si njye aho yabika ndahazi nagira nkanagira yose nayaguha. Bantu nguri icupa hano njyewe nifite ikintu cy'akanye. Buri kintu kinywera hepfo mu cyaro ni icyaka njyewe mfite. Njye nifite inyota njyewe. Ku maduka ko kubizi. Hano kwa leta se yabuze inzoga. Hari ikibazo se. Nase ubwo wowe uzampa angahe? Kandi icyo yari agiye kuba amafaranga aryoshye. Ushaka yose ugenda. Tugenda ubanze unsindishe. Ariko se koko Allah wambabariye ukanyereka aho umugore wanjye ari, mbabarire n'ukuri kandi nzasanga ari amahoro, ndakwinginze Allah.